Muraho neza. Amazina nk'ibisanzwe ni Jaden Fikiri Uwimana, umuyobozi wa New City Family Choir ibarizwa ku itorero rya Ruhanga, intara y'ivugabutumwa ya Ruhanga, muri field y'Amajyaruguru. Nzanywe no gushimira mwebwe mwese mwagize uruhare mu mitegurire y'igitaramo twakoreye ku itorero rya Bethlehem Church, igitaramo cyabaye tariki 30 z'ukwezi kwa munani uyu mwaka turimo. Ndashimira mwebwe mwese mwabanye natwe mu buryo butandukanye, haba uburyo bw'amasengesho, uburyo bwo kuduha ibitekerezo mu kudufasha gutegura icyo gitaramo, ndetse n'abikozeho bagatanga ku byo Imana yabahaye badushyigikira mu buryo bw'ibifatika. Ni ukuri mwebwe mwese mwakoze ibyo ngibyo, Imana ibahe imigisha kandi izakomeze ibagwirize byinshi byiza kugira ngo murusheho kubisaranganya twebwe n'abandi bazaza babagana. Turashimira cyane by'umwihariko ubuyobozi bw'itorero rya Ruhanga ryaduhaye amahirwe yo kuva iwacu tukajya ahandi kandi bakatugaragira bakanadushyigikira. Ubwo buyobozi, ni ukuri Imana ijye ikomeza ibaha umugisha, kuko urukundo mudukunda ruraturenga tukabura icyo twabaha. Icyo twabasezeranira ni uko natwe tuzagerageza kubabera abana beza. Nanone kandi turashimira ubuyobozi bw'itorero rya Bayirengo ryaduhaye amahirwe yo gutegurira igitaramo cyacu aho mubereye abayobozi. Ni ukuri Imana ibongerere imigisha kandi izabongerere n'abeza bazaza babagana igihe cyose. Turashimira nanone amakorali atandukanye yabanye natwe mu mitegurire y'iki gitaramo, cyane cyane amakorali twagiteguranye kuva kigitangira kugeza aho twakigereje ku mwisho wacyo. Ayo makorali ni Abahamya ba Yesu bo ku Muhima, Ababwirizabutumwa bo ku Muhima, Abanyamugisha ba Ruhuha. Nanone tugashimira Adonayi Korali Pasi, tukanashimira byimazeyo Korali Areruya yavuye kure ikaza kwifatanya natwe mu gitaramo twakoreye kuri iri torero rya Bayirengo. Nanone kandi turashimira équipe technique yari iyobowe na Francois. Reka mbabwire ngo Imana ijye ibaha umugisha kandi umuhati wanyu si uw'ubusa ku Mana. Ndashimira nanone équipe protocole yari iyobowe na Mudive. Reka mbabwire ngo mwaduteguriye neza, Imana ibongerera impano, ibongerera igikundiro, kandi usibye gutegura Bayirengo, ijye ibaha gutegurira n'ahandi ku babashaka bose. Ni ukuri twaranyuzwe kandi twanejejwe n'umurava n'ubwitange mwatugaragarije. Reka nanone nshimire équipe service yari iyobowe na Eniyasi. Ni ukuri twaranyuzwe cyane kandi ntabwo ari twebwe gusa, n'abandi nzi neza ko banyuzwe. Iyo mirimo y'amaboko yanyu Imana izayibibukire. Reka nanone mbwire mwebwe mwese mwagize uruhare mu gutanga ibitekerezo bitegura iki gitaramo, haba mu masengesho, haba mu bitekerezo kugira ngo kizagende neza, ndetse mukanatanga n'ibifatika, Imana yo mu ijuru izabibibukire. Reka nshimire nanone équipe y'abanyamakuru b'ibinyamakuru bitandukanye mwabanye natwe mu kwamamaza iki gitaramo kugira ngo kimenywe na benshi kandi kizitabirwe na benshi. Ibyo mwakoze ni byiza, twaranyuzwe kandi. Ubutumwa mwatanze bukagera kuri benshi, bakaza kwifatanya natwe. Namwe Imana ijya ibaha imbaraga kugira ngo umurimo wanyu ukomeze ugende neza kandi waguke, ube uwo gufasha twebwe n'abandi baherereye hirya no hino. Reka nanone nshimire abantu mwese muherereye hirya no hino mu gihugu mwamenye ko Korali New City ifite igitaramo, mukaza kwifatanya nayo, mukigomwa byinshi harimo igihe n'ubutunzi. Ni ukuri twaranyuzwe kandi turanezerewe ku bwanyu. Ariko reka mbasabe ngo inkunga y'amasengesho ntimuzayireke, kuko nicyo gihe tubakeneye. Reka nanone nshimire amakorali atandukanye yafashe igihe cyabo kugira ngo badufashe kwamamaza iki gitaramo. Ni ukuri ibyo mwakoze byatanze umusaruro, kandi natwe iteka ryose tuzahora duhari ku bwanyu. Aho muzadukenera ntabwo muzatubura igihe bishoboka, kuko hari n'igihe bidashoboka bitewe n'impamvu zitandukanye. Gusa twaranyuzwe ku bwanyu. Uwiteka azahire imirimo y'amaboko yanyu kandi azabibukire ibyo mwakoze mu bwami bwo mu ijuru. Reka nshimire mwebwe mwese mwamenye ko Korali New City irimo gutegura igitaramo, mukabyakira, mukabyegereza imitima, mukabika ubutunzi bwanyu kugira ngo muzaze kwifatanya natwe. Aho muherereye hose ntabashije kurondora, Imana izabibibukire cyane mu bwami bwo mu ijuru. Byangora kurondora byinshi kubera ko amarangamutima yacu yuzuwe n'ibyiza ku bwanyu. Ahubwo reka nsabe Imana yo mu ijuru, aho muherereye hose, ibaduhera umugisha, kandi iteka ryose natwe tuzahora duhari ku bwanyu. Reka mbabwire ngo mwarakoze, turabakunda. Ciao ciao.